Umunsi umwe Aline yari yagiye gusura Kevin iwe, ariko Kevin yari ari muri dushe, gusa telefone ye yari yayisize ku meza. Muri ako kanya telefone yahise yaka maze haza ubutumwa bushya. Gusa Aline ntiyashakaga kubureba, ariko amaso ye yahise abona amagambo kuri screen. Ubutumwa bwavugaga buti: "Babe, ndagukumbuye cyane, ese ejo tuzongera duhure?" Aline yumvise umutima we uhagaze, maze ahita atangira gutekereza ati: "Babe, ninde umwandikiye?" Nyuma yo kubona ubwo butumwa, Aline ntiyongeye gutuza. Yagerageje kwiyumvisha ko wenda ari inshuti ye.